Ati nari ngukumbuye nukuri. Ati kandi ababyeyi barakoze cyane kumpa umwanya kahebuje abari bose babonye kuri isi ya Rurema. Umutaka uyu munsi n'ejo uzabigenza uko maze wereke imfura zigushimira hataramirwa. Ayo mashyanyu bataramye beza. Nyemerera umusomyo yumve cyangwa cy'urukundo wamuhitiyemo. Niba bishima baragukomera amashyi maze nawuze kumwongera ntacyo biza gutwara. Ongera umugabo ubugira gatatu bagukomera amashyi mu gitaramo cyiza. Bosco nyemerera iyegereza urwo rubavumama. Ngaho umusomyo yumve cyangwa cy'urukundo wamuhitiyemo maze abataramye ko mudashima Bosco ni umunezero wabaheranye. Mwongere bagushimire kurushaho. Ayo mashyi noneho yikuba ubugira kabiri. Mutambuke neza ubashyitsi bahire uyu munsi wa none turatarama neza Mutambuke neza ari wacu mura
bashitsi bahire uyu munsi wa none turatarama neza Kwajama wetu mara nirungu Turashimu mwuka wawe umitima yacu twese watwuzurije isezerano mana yacu mana yacu turashimu mwuka wawe umitima yacu twese watwuzurije isezerano kirato byacu mahoro yacu turashima uyu munsi watugeneye ngutubere uwo kugushima watwuzurije isezerano mana yacu mana yacu turashima umwuka wawe mu mitima yacu twese watwuzurije mana yacu mana yacu turashima umwuka wawe mu mitima yacu twese watwuzurije isezerano mana yacu turashima umwuka wawe mu mitima yacu twese watwuzurije isezerano ibyiratu byacu mahoro yacu turashima umwuka wawe mu mitima yacu twese watwuzurije isezerano mana yacu mana yacu turashima umwuka wawe mu mitima yacu twese watwuzurije isezerano mana yacu mana yacu turashima umwuka wawe mu mitima yacu twese watwuzurije isezerano urakoze cyane muhanzi w'umuhanga Josh muranyemerera mwigireje uru abashyitsi n'abasangwa tubanze imana isumba byose data yarambwiye ati nyamuneka uzegere pastor Karekezi umubwire ko ari we udushyira mu biganza by'Uwiteka ku munsi nk'uyu maze twese imana iduhana umugisha ikaze mubyeyi imana nyamana nta mana yakubanjirije nta nizaguheruka uri imana ibana n'abanyakigali n'abanyarubavu abanyarwanda nabo ku isi yose urahaba niyo mpamvu abashyitsi bacu bahire wabarinze mu rugendo bateguye kuva iminsi myinshi itambutse ukabarinda mu mwuka ukabarinda mu bugingo no ku mubiri bakaba bashyitse amahoro uhabwa ikuzo n'icyubahiro ubwo bashyitse rero
turasenga dusengera abasaza baza kuganira turasengera abaza kugira ibikorwa bakora muri ibi birori kugira ngo buri wese afashwe nawe ahabwe imbaraga nawe kugira ngo tuze kumva ko uri muri ibi birori tuze kumva ko wahageze kandi nta n'ukuntu utahagera kuko twese turi abana bawe ubwo hari rero ntacyo tuza kukuburana yakuduhaye Yesu yakuduhanye n'ibindi byose ntacyo tukuburana turabyizeye kandi turizera ko umugisha uza kubana natwe uyobora gahunda MC nabandi baza kumufasha mu magambo n'ibindi biza gukorwa byose tubiragije mu mako ya kugira ngo tuze gutaha tugushima ibyo tubisabye twizeye kutwumvise kandi tukomeye amashyi menshi kuri Imana yacu mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu amen data nkingi ngenzi musangwa mukuri wacu mubyeyi gahunde Patrice tugize umugisha wo kwakira abashyitsi bacu ariko nanone nk'abakuri wacu muduhere ikaze umubyeyi kanamugire n'imfura baserukanye barusheho kwisanga mwabahaye ikaze murakabyara kanamugire uraho uraho gahunde we muraho neza muraho n'amahoro muryango w'inshuti yacu mbanza abagabo muraho mwese muraho kandi n'amahoro imana ibahe umugisha akoze cyane ngusabe rero inshuti ugejuru utera intambwe wigira imbere aha mu kirambi cy'iyi inzu kwa data maze duhoberane hobe Yesu nashimwe ahabwe icyubahiro Yesu nashimwe ahabwe icyubahiro aho gahunde we muraho nshuti amahoro n'amahoro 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 muje amahoro kandi cyane musize amahoro rwose birabasa nange rero tere ntambwe wigira imbere gato uyu muryango wa data Pascal kanamugire aba basinga n'abasinga kazi n'inshuti zabo ubigenze uko nabibanjije iwanyu Yesu nashimwe cyane kuna abasinga abasinga na mamba menya wababonye nababonye birabasa birabasa Imana iguhe umugisha bakoze cyane ndagira rero ngo nkuko umuyobozi wa gahunda igitaramo yabivuze twarabiteguye twarabinogeje tubanze izimano rikuru riruta yandi ko ari ukubakiririza urugwiro rw'amashyi n'impundo n'umutima ukeye nabibonye urakarama nsabe muze bana ba data muze baberekere mutambuke hakiriye inshuti akire umuvandimwe ntibigarukira ku bucuti gusa birakura bikambukanya bikageraho nari mvuze yego kugira ngo nakore kampiniraho yego ndaza kugira igihe ngaruka mvuge ruri yaruhisha rwavuze nanjye mbanye nawe ahantu muri uyu mwanya yego ngo byose wifuza bikorwe ndeba ukuri akoze cyane none guha umugisha nta gusesagura oya keretse ibitamba mbuga ukuri akonona ukuri akoze cyane yose kera uriya wasenza atari mu mwanya w'imiryango yego harukundi basengaga ariko babwira umuntu udahari kandi bataze kwa nizera cyangwa yumva yego bakagenda bajugunya hari nko mu gitambo cy'amisa ariko satellite mu kiriziya ntizimfate ntibagenda bagera batya n'abandi bagenzaga batyo basesagura yego none ngo ni umugisha w'abatanze ariko ibyakozwe namwe nuko nibyema kuri twe no kumana ndashima birera nshuti nyakirira
Bizimano Angerson. Abantu iyo bavuza abandi barumva yego ariko niyo bakoze abandi barabibona yego hari cyo numvise kuri ubu buki buraryoshye pe ariko nyirabwara busumba ndagushimiye arashimye ashyiramo ijambo ngo pe ayo mashyina yagushimira nshuti urakoze cyane nkundira abana bagoherekeze usubire mu cyicaro bateguriwe maze ngaho nange ngereza hariya ma izi mfura mwazindukanye nazo bazakire bazizimanire kuko turabizi kandi turabazi ntabwo uriya indi inyota ishokera izindi urakarama kagenda gushimiye urakoze gushimiye twongere duhuze ibiganza dushimira ababyeyi ku mpande zombi batwifurije ikaze batwifuriza kunogerwa n'izimana mu gitaramo nk'iki ariko nanone mushingwa ntango y'iwacu twemerere ufatanye n'abakugaragiye mwakira abashyitsi bacu ndetse n'abasangwa dusangira ibyiza byateguwe mu gitaramo cyiza mu byo dutuye abashyitsi bacu harimo n'igitaramo n'imbyino nziza z'umuhanzi Joshua ndetse n'itsinda rimushagaye mukumbu z'ababyeyi wa muhogo mwiza duhuza amashyi gutya nta kintu bitwaye yegoye twese gutya umukunzi wanjye ndamuzi mfite ibyo mumenyeraho n'umukiranutsi rwose yego n'umugwa neza aroroheje mu mutima namubonye w'inkovu ubazi icyazimuteye nuko arasubiza ati izi mwana wanjye izi amasi n'inkovu z'urukundo Nubikondera ritsikimba nigitwenge cy'urumenesha
Muvuki gisete nanya gisete Muvuki chorela chawana Dore kuchangu ni chanda marasa Mama Nida na Numbi kondera Numbi kondera nitichimba Numbi kondera nitichimba Nijitwende turumenesha Twongere duhuze ibiganza dushimire Joshua arakoze cyane kandi komeze Imana ikomeze irindi nganzo ye ntikazime mu gitaramo cyiza nk'iki arizihira ababyeyi abarimo kwakira abashyitsi mukomeze mubakire ndetse n'abasangwa ariko nanone data mubyeyi gahunda musangwa mukuri wacu munyemerere ubwo dukomeza kwakira abashyitsi bacu mwongere muhuze intambwe n'umubyeyi kanamugire ndetse mugaruke ku ipfundo ry'ibirori byacu tuze kujyanamo murakabyara urakoze ndetse reka mbwire ikiganza cyanjye kiburyo n'ikibumoso mbihuze maze ngushime murakarama umwanya muduhaye ngo tubageze ubutumwa bw'umuryango w'ambaza abagabo nabwo turabashimiye hambere hatari kera ariko hatari ejo mu gitondo cyangwa ejo bundi hari mu kwezi kwa kanama ku munsi wa 14 wako nari muri rembo ry'uyu muryango ariko mpasanga abantu batangana nkamwe gahunde nahasanze n'abacyo kwa kanama ugire baze ko naje kandi tukanaganira uyu munsi rero w'umwarimu muraza ariko muzi ko nzanaza reka mumfashe dushira ko raza ko tuza uretse umwarimu no kumenya ko nanjye nzaza turabibashimiye icyanzanaga ni iki navuze ngo ni urukundo tubakunda umuryango wacu ariko kwa kanamugire navuze ngo abasani nabo basabirana navuze umugisha wo mu basinga tujya tugira twagize umugisha Imana iduhaye turatunga turanabyara mu bana bavutse wacu abahungu n'abakobwa bakura neza biga neza b'abakobwa bageze igihe mu bigero barabe ngo uko bashakwa ahandi abahungu tubashakira ahandi abasigaye nabo bagira imihigo mbere y'ukwezi kwa kanama habanje kwa kamena tugira ibyo twatekereje kuzuba twabonaga rivuye dutera impunge njyawe mbogamizi ko rizaba rirerire ruramba rwaza rukamara inka uruma bukica abasaza tuganira dusanga ko tuzaritsirika ko ari ugushaka ubwatsi bugwiriye n'inzuri kandi ngari icya kabiri kandi ko ari ugucundira ukwezi kubi kwa kanama na nyakanga ngo amavuta nagwira tuzagurana ubwatsi nkaze tazasonza muri iyo nkera bujya gucya rero hari umwabana b'abasore bari barahize gutsinda neza ku ishuri ndetse abakora kandi ko bazacyura igikombe habona umwana ugeze mu bigero aho ati jyeweho ubwanjye iki gikandirangije nibyo nagezeho ndashaka ko nzabaho umuhano umwaka utaha ansaba umwanya muri iyo nkera ntabwo tenavuze ko nzabaho umuhana none mundebere niba hageze hari irembo nabangutse mu mwana w'umukobwa si hafi nko mu gikari sino giterwa inkingi n'umusanga ritazira muzangendere nararambagije ariko nangwa muzagenzure musanga ritazira muzasabira uwo mukobwa ndavuga ko atari hafi mu gikari atari ni hehe arambwa ati uzamutse mu bwishaza ukagenda hirya gatoya mu kanage ubugeze mu bugoyi naho imfura zawe kwa kamuzinzi ntare ya karongo ndahumva ndahamenye ariko nshaka kumenya ari kwande arambwira ngo ni kwa kanamugira inka yangabo kwa kanamugira ati iyo rembo ndarizi igisabwa ndakizi iturize mwana wanjye hambere kuri uwo munsi nababwiye rero sanga sinzaza ntiyo gusa ngo nze nyoboza n'ubwo mpazi sinzaza nitisa n'umwana mbanza bugabo ngo ngende menye iryo rembo ariko mbanza mbaza umuranga umwana ko yambwiye izina ry'umwana w'umukobwa kwa kanamugire arahaba ikindi ageze mu bigero arambwira ati uwo mwana w'umukobwa uvuze si we wenyine hari abakobwa nanjye mbiha agaciro uwo munsi nza rero naje nsaba irembo ry'umuryango masanga gahunde n'umuntu uhagarariye none
ngo anyumve neza asanga ntiyakwimanirembo nk'umunyarwanda arambwa ati genda kuzu ntacyo ngushinja nemerembo se neme umugeni n'umusabo uzamuhabwa n'umuryango ikinzanye rero nahawe irembo ndanarifata ntange mfata rembo nzanira ubukisha aha se ndahatinda ngeze ku ntego ijambo vuza umwanya unganutya burye jambo ry'imfura risegurwa nka nyirurugo naje nzanye ubuki ngo mbane namwe ku munsi wa mwarimu ariko irembo nahawe nje ngo ndiyoboke imfura y'umwami ngo usabe umugeni mwana wakobwa mubyara mwana yambwiye izina rye ariko jya menya umuryango nta kintu cy'umukobwa mugira ariko reka ngutura ubuki ngo usabe umugeni urakagira abakobwa kandi akirirwa urakabaho ashutsa rero umwana naramumenye n'amazina ye yombi yego ariko mpagacira izina rya se ryitwa nk'iryanjye umwana wo mu basinga ndavuga ngo uwo nuwo nyirasenge ya muranga afite abo bangana bo kwa kanamugire ariko ndavuga ngo ubwo nahari niwe nzahabwa ntabwo rero gatota ahorwa ntarongorwa simukubita injishi mu gahanga simutsinda nk'amabukwe ndamwubaha nk'umukazana muhungu wamubengutse ubyarwa ndambaza bwo yitwa Bosco niyo nshuti bari henaka itwa nshuti ariko niyo nshuti Bosco ngo umwana tubyara muragahirwa n'Imana umuhuwo ngo usaba nanya zakubera amaboko anese ubuguki burasanga intwerero turabanza tubwumve naje ntazanye ibicuma ariko ubwo biri iwawe ndasogongera kambigenza uko ubivuze yego kuko ntiware gutura ngo uzabikorere n'ibicuma nda gira hafa muhungu wa data ayisubuki ndebe intango kuko sinasomye ibyanditse inyuma ndasoma ibiri imbere haraza gusomwa ibiri imbere ibi biri inyuma ni urusengo rw'ikibindi niko bisobanuye ni urusengo rw'ikibindi yego mfasha uretse mu nshingano z'umuryango yego nta mpamvu yo guteta ubumena ifu cyangwa ubumena ubuki kandi ngo urya inyana ni yamwera urya uyu mwana irijya kwera riramera n'igihe uzabudahara zabigenza neza kandi ukabibona utagiye mu bushakashatsi hafi aho rwose burya abashakashaka ibitagaragara naho ibihari rwose ikibazo kiramenyekana gahunde ndakumva kanamugire iki nkoze kitwa gusogongera ntibigora na data rusagara icyo ari cyo ko ari ugusomaho gakeya ubuki ukanyobwa n'uwabutuwe ukuryohennya kugira imana komera hariya sha komera hariya n'impamo mwabonye ubuhamya bwiza n'icyo kibindi n'icyo gicuma bigere hari imbere ye nanjye fasha utya mwana ibiganza bya Terence Amata ntago bihutaza inshuti kanamugi yego nkundira usubire mu cyicaro wateguriwe yego tugaruke ku ijambo baravuze ngo shakira mu ruho ntigibaza n'amoko mwebwe natwe ntabwo turi nshakira mu ruho kandi uko uza utabaza usaza utamenye reka nze nkwebwe umuryango wa mbanza bugabo umuryango mwiza nkamwe kwa kanamugire tuzira ibyaha ariko ntabwo tuzira ijuru icya kabiri umugaragu n'inkundi
uwabanje yabwiwe na shebuja yari afite umwana w'umusore nk'aba mfite ariko aba mu byari ikinege ngo ajye gusaza asaza ari mu busuhuke ariko afite umugaragu mwiza kandi akunda wati gihe nzaba ndahari nashaje uyu mwana arajya kuba mukuru agashaka urugo uzajye muri bene wacu ubu bwoko si ubwacu uzajye muri bene wacu aba basinga bo mu bugoyi rero nibo bene wacu nubwo dutuye mu bisesero byo hepfo hariya ariko ni muri bene wacu icyo ntavogera na kwa nyirakuru kwa mubyara kwa musenyeneza hirya gisekuru cya karindwi icyo ngiki itorero kiriziya umuryango n'igihugu birabyemera turi abasinga basangiye igihugu basangiye umwami w'ijuru ndetse n'isi turabisangira ariko mvuge n'iki ngiki ni hirya bisekuru birindwi ushingiye kwambanza abagabo mwene kanyenzi ka karekeze warunaka ukazagera kwa muhizi biba hirya ya birindwi rero nimujira kwa karamu ugira uzasanga twashingirana ntabwo navogera igihango ariko urabizi iby'umuryango n'umuco abari mukuru mbaze nyirarume nyirasenge w'abana ubwo mvuze nyirarume turamugaruka ariko tumaze kumva ijambo rya nyirasenge w'abana ndagere ngo nsabe umuyobozi wa gahunda y'iki gitaramo indangururamajwi ayigeze kuri nyirasenge w'abana uyu muryango ni mwiza kugirana ibiganiro nabo byanezeza imiryango yombi ibiganiro nibikomeze murakoze kuvuga ijambo rigufi rihetse ijambo rigari reka rero tugushime nyirasenge w'abana tugushime mubyeyi noneho tugarukiye muri cyagika ngira ngo iki cyicaro cy'uyu muryango mu rugo rw'uyu mubyeyi wacu Pascal ijambo nirye ijwi nirye binyuze muri indangururamajwi uko bareba mu mirimo mu nshingano ngari z'umuryango uyu muryango w'umubyeyi wacu Kanamugire Pascal usanze uruzinduko rwakuzanye iwacu n'iwanyu atari uruhangano usanze neza iwacu n'iwanyu zifite inkomoko umuryango w'umubyeyi wacu Pascal ukwemereye umugeni usabye abi wacu mwakiriza umpundu turacyatunze ntitubyara nkuri ntimubyara nkuri wankosheje wamfurawe uyu mukobwa mpawe akazabyara abana batari inshugari reka nsabe Saveri mu muryango agukoshe nyakubyara turagukosha inyana nziza ushimye ariko inyana itagenda yonyine inyana ivukana n'izindi inyana imenyereza izindi imenyerezwa nizo zivukana nizo zisangiye zifite igisekuru igihe nikigera uzasubirana inyana zawe uzabishobora reka ntacyo nashobora nk'icyo ariko mbanze ngushimire igihe narongoraga imfatarembo nanze kwiza yonyine izana inyana ebyiri z'amashashi nibyo ziyingayinga uyu munsi zari imfizi mu mahembe ziri mu rwuri n'uri kwa Kanamugire kandi zageze icyakora abayinga narabizi natanga ubuhamya muraza gusanga ariko kure nizo nkwano
mu gihe gikwiriye rero uriya muhungu aheruka mu muryango wacu aje kuramukanya na babyara be aje kuramutswa na ba nyirasenge bidutunganiye wa muteguruka mu tugezaho maze tukamuramutsa naje ntazanye nawe birumvikana kuko gusaba ni kimwe no guhabwa ni ikindi mm nge nari nzi ko unzi neza kandi kokura nanzi ariko uyu muryango ni mugari kandi ndo mubyeyi amatako byacu murayicaye ntabwo nasabira umwana nagendanye nawe ariko ndavuga ngo mu gihe cyose namubazwa n'imfura nazashaka ikindi gihe mbwira utwa rukundo ni mubyara we ngo abe hafi aze kumenya ni hagera aze kumbwirira uwo mwana kandi bora nanyumva mpamagarira abo bana aho bari basubika imirimo bakoraga batari intambwe baze bansanga maze mbereka ababaramutsa maze mwitabire ubwo butumire ngaho mu kirimbanyo umubyimba abasore beza maze muze musanga umubyeyi icyerekezo cyanyu burya arakimenya aha ari nako batambuka neza cyane Indashyikirwa zihuje ingendo ngizaho ziraje Indashyikirwa zihuje ingendo igituma bakunda nibatetereza bavumye inkuru zitarabuhogora ngizaho ziraje Indashyikirwa zihuje amashyi tujyane n'injyana nziza ndagira ngo ngushimire mwana wanjye ngo ngushimire igira hino muri bindi ariko ngukoze mu biganza ziraje sha ndashyikirwa cyane uzi igihugu uzi n'itorero mwana ngumugije ariko mwamvuye so mwana ni nongera gutarama nanjye nzamuhamagara nsanzwe muzi ahubwo rero nsohoka ntibamenye ikinjyanya abakiri batoya nta mukuca mu cyanzu irembo ry'abakwe niririye nkiri mutoya nakamaga inka nk'uyu ishati ngacumba umwotsi nabaga naranyoye amata n'aba rero ntabwo bari mwumunyu ngo ntibashonga niyo mpamvu navuze ngo ntibace mu cyanzu bace mu irembo ry'abakwe impamvu nzanye aba bana ntya rero aha ntibahazi n'iryo uhazi nigeze kuhagarara nerekera abatoya nanjye ni nka mwarimu abarenze umwe kera ngo bari cooperative none ngo ni company sinakora iryo kose uwo nsabira ni Bosco niyo nshuti aba bana bose ni barumuna be n'abavandimwe be ariko ntiyaza wenyine namusabiye niyo nshuti itera intambwe agira icyivugo ni impamo ya muntu agira icyivugo akavuga ngo ni rugango rw'ingabo rutagaramira urugamba rugeze mu mahina akarutanga batira amaboko ariko ndavuga ngo naje kwasa none kwa sobukwe ntugicutse utyo mwana wanjye uzakivuga turi iwacu iyo nkoni ihepare aba babyaye neza ntibaramutswa n'abakwe ubegere bakuramutse bose nibamara ko kuramutse aba bagabo urambura ibiganza uramutswe n'ababyeyi babyara umukobwa sha pare mwegere namwe barabasuhuza haramutswa abakwe mwebwe barabasuhuza gusa uramutswa n'umukwe mwebwe ni stage namwe muzabona aho butasha amashyi n'impundu hagaraho ngaho muri biganza rwo mutswe n'ababyeyi ni impomo ya muntu amashyi twakira umukwe maze rero umurimo wanjye kwari uko bari bafite amatsiko ndayarangije bayingana umwanya n'uwawe kuri muramu wawe murakoze cyane ababyeyi beza iyo ngeze kuri baramu wanjye nahimbarwa nyemerera Bosco mu gitaramo cyiza nk'iki ureba abasore maze
uhitemo umugabo muri izo ntore z'intoranwa maze muze mbereke icyicaro cyiza abasore bibizigira mbono mukenyero wahuye n'umwitero ubwo bakirembanyaga umubyimba badusanga bambwiye bati nyamuneka tuzagererwa umugisha wo guhoberana n'ababyeyi twazindiye umubyeyi kanamugire nagira ngo mbisabire bazamura ibiganza niba bagiriraho umugisha barabona bo babaza nimero za telefone ejo bazamuziye umudore ngaho muzamura ibiganza amashyi menshi cyane baraberewe cyane isibo ya mbere irajya hariya isibo ya kabiri yerekeza hose ni heza maze nisabire Bosco mu gitaramo cyiza uwo mujyanama w'ingenzi aca kabogi ubundi wowe ngira icyo nkwisabira Bosco agufashe iyo kintu nziza maze uzamura ibiganza byombura mukanye n'izi mfura zikwakire mu gitaramo zose Nguyu musore bizigira ngaho ca kabogi amaso yahanga umubyeyi kanamugire ndabiza arakora ushaka Bosco ntabwo nari umuganga wabyaje nyina ariko mu minsi mimasaha make yavutse nari impare ndamuzi kuva icyo kugeza none yishima cyane ariko none yabimpishe niba biri muri entre parenthèse ndaza kubimenya gusa reka mvuge impuri imwe nagiye ku rusengero nshuti yanjye gahunde sinigisha uwo munsi ndigishwa umwigisha w'uwo munsi urabwira ngo dufate bibiliya nanjye mfate iyanjye abwo igice n'umurongo arahantanga kuko yahateguye ariko ntega amatwe numva aravuze ngo ibyo mushaka ko abantu babagirira ngo ari byo mubagirira namwe ndaritahana sindaryibagirwa buriya niyo shuti yaje nanjye reka mvuge ngo tumushima je namuramutsa cyangwa se namusuza karamutsa bose kuko ndakigusabye kandi ntacyo wangomwa ndabizi araje bavandimwe n'inshuti nimwugurure barajayiye amase dore abageni beza mwugurure barajayiye baratambuka neza mwugurure barajayiye abahani nka n'abageni nimwugurure barajayiye ikaze babyeyi beza muri iryo jwi ryiza abataramye mukomeye mbi mujyana n'injyana mwugurure baraje abana bacu batweretse ibirori nimukimbagira abaseni babarore abona ababyeyi bakaba baravuze impundu bakurure ndetse n'abandi basengera abandi muhawe ikaze abagabo nabo ari vugi imyato mwugurure barajayiye mwugurure baraje nguyu munsi n'uwanyu mwugurure barajayiye mwugurure baraje baratambuka neza mwugurure barajayiye mwugurure baraje abana bacu batweretse ibirori nimukimbagira ababyeyi babarore barumuna be nabo museruke mudusanga tubakire mu gitaramo ikaze bari beza Yeah, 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 ye
nurugwi nabakobwa biwacu barakabwira kudatinya seute bakurebe maze shengyugarika ibyano shengise ko yawirera byabusanzekera ngushushanye bisuzekere ngushushanye umusanganiza amashyi menshi nyamuneka asanga ikibatsi cy'urukundo cyasakaye ahataramirwa Ayo mashyi yanyu nyamuneka twakire Vanessa mu gitaramo Mubyino nziza amataje nirongo uwakuzutateshwa nabakubya yutonzwa nindaye mukabasaza ba dori ugiye Vanessa wacu yo tuzahora tugukumbura twese tuti urashi nyabibwikeyewe mumundire vuge ngo iyavuka nitumuhimundu imundu zababyeyi murakagira imana maze mvuge ngo mazi yagiye nizivugurwunge imundu cyane ahubwo ne ye Vanessa wacu ababyeyi bagutanze nujye ukumbura ujye unyaruka nta mwana ucuka iwabo iyo avuka ni mu muhimundu yego ye mazi yagiye nizivugurwunge ye kongere dushimire Joshua userukanye mushiki we ati ku munsi nk'uyu ndagushyitsa aho ababyeyi baherereye data nkingi ingenzi yashyitse umweza ruhimbi twemerere umwakira hataramirwa maze ikibatsi cy'urukundo gisakare ahaheza Thank you.
ndagira ngo dufatanye dufatanye nk'ababyeyi dukoma amashyi buri wese yabazi n'impamvu yayo Vanessa mwana wacu ababyeyi ubonye baguha amashyi n'impundu nitwe tugutumyeho mu mirimo n'inshingano z'umuryango nk'uko bisanganywa aya mashyi nayo kugushima na ziriya mpundu kubera uri Vanessa na amashyi ariya ntajyagurwa hajya ntababona icyayagura nubwo yabatunze njya numva umukire wa mbere mu Rwanda ari mirenge nubwo yabatunze ibingana n'ibyo ntago yajya kuyagura ahubwo aya mashyi n'impundu nibyo kugushima kuko ndatekereza ko ari ngombwa kubikubwira ari ukugushima kubera uri we kubera ugomba guhabwa amashyi umaze kuvuka kubera ibyishimo byaje mu muryango kubera ibyishimo byaje mu nshuti kubera uvutse amashyangana naya cyangwa rutaya n'impundu byaravuze kuko uvutse ntibyaba rero ibyako kanya gusa haba umugisha utangwa n'Imana ya mashyi n'impundu byavuze kubera uvutse ubu mwungeri wabyo ubu mushumba wabyo urabiharanira kugeza uyu munsi kuko uri ingirakamaro mu muryango hari abantu b'ibicamuke batajya babungabunga izo mpundu hari abantu batazibungabunga ngo babe umuguno uri mu ngobyi izihetse ahubwo siriya mpundu zavuze zikivuga zizahore zivuga zigukomotseho kuko dufite imana yakuduhaye kandi ukaziharanira ntagicamuke gihagarara hano imbere ngo gishimirwe n'abamubyaye twagize abashyitsi kubera uri we twagize abashyitsi b'umugisha baje muri urugo rwacu hano baturutse mu muryango w'umubyeyi Mbanzabugabo Vianne n'inshuti yacu ikomeye niyari igihe cyo kuzuba muki iyo yateguye kuza iwacu imvura y'ibitonyanga nk'igiza bikatwereka neza gushimangira uwo ari we muri twe nagiraga rero ngo ngusabe aho twerekeje ibitugu tubirinduke tuherekeze amaso abariho tureba nongere nkubwira ubutumwa bw'uyu muryango waguhaye amashyi kandi bazahora bagushima umuryango ari amashyi ntajya asengerwa habe namba araharanirwa ingororano yayo ukayibona nariye bumvise kugiye kuza muri uru rugo muri iki kirambi amakaro bayamennye bayononye babyina bakwishimiye umubyeyi w'ingirakamaro muri twe mu muryango wacu umubyeyi Mbanzabugabo Vianne yatuzindukiye asaba umugeni umuryango tutazuyaje nta byigwa nta hamiziro dusanga ari umubyeyi dusanga ari inshuti dusanga ari ingirakamaro amashereka ye atanga uburere imiterere y'agatanga umuco uwagize umugisha kawonka kandi agahekwa muri iyo kobyi umugeni wadusabye rero ari we wowe twamubemereye kuko ari umubyeyi w'ingirakamaro nk'uko bisanzwe mu muco
turagukosha kuko ugomba kuba umukobwa nyabyo ko kuringira kamaro tumaze kugukosha umuryango wabye ubwo ubunda bakuru bajya bavuga ngo aho inka zavuga ijimirinda abakobwa bava mu birindiro ndagerera ngo mpamagara umubyeyi mugenzi wanjye mukuru mu muryango w'umubyeyi mbanza bugabo ajye juru atera intambwe mu ijwi ry'umuryango w'umubyeyi wacu kanamubwire Pascal amushyikiriza umugeni w'ineza wamuzinduye mushyikiriza umugeni w'urukundo wamuzinduye inshuti abasinga twese nk'abitsamuye umugeni waje usaba umugeni wemerewe umugeni wakoye uyu mwana w'umukobwa tera intambwe yigire hafi mu gushyikirize usubire mu cyicaro reka mbanze kuri wowe mbanze kuri wowe mana ni guhumurisha akazi cyane inzwe ndagira ngo nshimire kwa Kanamugire nshimire kwa Kanamugire katubanze wanyu umuyobozi wa gahunda aba bana barasa neza nimo bamfotorere mubereke imyanya yabo baruhuke bakoze hasigara abagabo babiri sira abagabo babiri ngira icyo mvuga namwe babashakira imyanya mwanya mwahagaze urahagije maze aba bagabo yesa kuzuka yesa kuzuka yesa shimu gira heno gaje urya muringa roho nyirasenge w'umukobwa yesa kuzuka yesa kuzuka aba bahungu bafite urubanza kandi ratagushaka umwavoka ratagushaka umwavoka rusine rw'umuhungu uze gutsundura urubanza rw'abangaba hanyuma gira heno sha nimuze mwemwe namwe baramutse hobe Yesu nashimwe Yesu nashimwe amashyi nyamuneka dushimire umubyeyi uyu mugabo turi kumwe mbona ujya kunsumba kuko ari muremure urubanza rwe ruzatsindwe na Bosco kandi uzahora urutsinda arahangasha buriya nagitegetse muryango mwiza wa Kanamugire ndagira ngo mbashimire amaboko azaguha uyabonamo n'abakanya kandi ndabashimiye mbabaruka reka mve imbere yanyu mbashimiye n'umuryango ubashimiye amashyi n'impundu muryango wa mbanza bugabo ntekereza ko nkinywa amata menshi sinigeze ndwara ikirungurira zitetse kikaza ariko nubwo utanywa amata urebe uyu mwana ntari warwara ikirungurira mba nkuru ntabwo warwara ikirungurira ntabwo ntinda ahangaha ndaje nguhamagare ariko reka ngushimire mwana wanjye reka ngushimire mu kazi kenshi ka Bosco hanze y'urugo irembo rya se n'iryiwanjye numvaga afite impungenge yana abasore muri iyi minsi hari ugararaga mu kazi ariko nari umusore rimwe mu ishuri buri mu kazi nkagira impungenge numva sinzi irembo azaganamo aza ntihazaga kugenda asize ariko nzajya munsi y'inzira nzajyahe rusagara reka mvuge nkawe ntacyo bitwaye yajyaga atubwira ngo nta mugeni wo munsi y'inzira ngo munsi y'inzira haranebwa ntihava umugeni uyu mukobwa ahavuye ahava umugeni ngwino mvana aha ntabwo mpatinda ngwino mvana aha ngaha ngwino mvana aha ngaha ikindi kandi aba bahungu nakweretse bari inyuma yanjye uyu mukobwa ntumwegera para atari abagukiza wabibonye buhagaze aho ngaho abanza gushakira inzira shaka inzira
Rwandiko rw'inzira iri ngo ni password ni password yo kugera kuri Vanessa atayifite ntiyahagera baba hungu nibo bayifite ihorere mwana wanjye horere ari nako dushimira basaza ba Vanessa ushinzwe kumenya aba bagabo neza abanyerekera imyanya rubanza rwabo muramu wabararutsinze muyobozi wa gahunda rero unyoborera ibisigaye nanjye ngiye kwihera ijisho urakoze cyane mubyeyi bagushimira bataramye bose mwakire password sha muve munzu maze ubwo baza kwaze kwakira iyo password baze kubereka icyicaro cyiza Bosco uyu munsi nuwawe uyu munsi umuryango wose witeguye kukubona wizihirwa ariko ikiruta byose biteguye kukubona wizihirana na Vanessa nyemerera utere intambwe nanone wegere Vanessa hataramirwa ababyeyi bakuzi urukundo wakumbura ukarusha maze amashyi yanyu ati nari ngukumbuye n'ukuri ati kandi ababyeyi barakoze cyane kumpa umwanya wo kukuramutsa mu gitaramo cyiza urushya gato maze nkubwire nti mwegere hariya hafi ya ruhango mbona himfura zinogerwa zibabona Bosco Vanessa tumuzi intoki nziza akagira intoki zingana imitozo reba rumwe bita musumba zose kubera kahebuje abari bose wabonye kuri isi ya rurema umutaka uyu munsi nejo zabigenza uko maze wereke imfura zigushimira hataramirwa ayo mashyanyu bataramye beza wereka ababyeyi Vanessa yaberewe barizihirwa urwo ruto kibita musumba zose rungana umutozo uramutatse uti uyu munsi ni uwacu kandi birakwiye amashyi y'abataramyi agwira hataramirwa wereke ni wanyu maze bagushimire kuzi gukunda ukarusha wow urakoze cyane wambwiye uti nyamuneka akunda indabo kandi hari ururabo rwiza namuteguriye ku munsi nk'uyu Vane ihumuriza urwo rurabonera humura urukundo bagukomera amashyi amashyanyu bataramye beza ongera urwihumurize duhe ifoto uyu munyamakuru urakoze cyane urakabyara nyemerera muri uyu mwanya Bosco hari impano wateguriye Vanessa mushiki wawe yambwiye ati nyamuneka iri hafi oroshya gato yaje igira hino iyo mpano Vanessa yateguriwe na Bosco yishyikirize Bosco Vanessa shikiriza marene urwo rurabo rwiza maze wakira iyo mpano nziza cyane impano ishimangira urwo Bosco yaguhitiyemo abataramye bose kubwo umunezero bibagiye kuguha amashyi ariko bagiye kubikora urakoze cyane Vanessa yambwiye ati burya kebo kagiwa Vanessa nanjye ndifuza gushikiriza uyu mugabo nashimye impano nziza cyane namuteguriye nyemerera noneho uyimushyikirize mu gitaramo cyacu igitaramo cy'umuryango igitaramo cy'urukundo ababyeyi bakomeye yombi bagushimira kuzi gukunda mwari mwiza muri uyu mwanya mwiza Bosco na Vanessa bambwiye bati nyamuneka isuku igira isoko twemerere dushimire isoko twavomyeho umuco mwiza isoko twavomyeho uburere bwiza nta handi ni ku babyeyi babyeyi beza kubw'iki cyicaro turimo ntabwo byaza korohera aba bagabo bafata amafoto ku busabe bwabo barambwiye bati dutumirire ababyeyi ba Vanessa sebukwe na nyirabukwe ba Bosco batwemerere bigire juru umuko arifuza kubashimira imfura zitaramiye babyeyi beza mutwemerere tubatumire twakabasanze muri icyo cyicaro ariko kubwo kubaha bwa butegetsi bwa kanari ryo tangazamakuru mubegera abana maze babashimira imfura zitaramiye umubyeyi atereka negere umukwe banza ubegera ubifuriza umunsi mwiza papa begera ubifuriza umunsi mwiza
ati bana banje muri ishema kuri nge Vanessa ati data ngukesha byinshi kandi imana ikomeze iguha umugisha Bosco nawe ati mubyeyi mwiza ntukaje kureba ziriya nyamibwa utambaye indanguza atereka nkwambike iyi ngoferi ihabwa abatunzi abataramye mu gakoma amashyi ati inkoni nayo ihabwa abatunzi inyemerero yakire mubyeyi mwiza mubyeyi yaraberewe cyane ati reka dufate ifoto y'urwibutso rw'ibirori byiza ubwo mubyeyi yafata ifoto nyirabukwe ya Bosco atwemereye nawe yigire kuru maze mu muhuru utambukire kugira ngo aze umukwe amushimiraho imfura zitaramiye by'umwihariko amugabira impano yamuteguriye mu gitaramo cyiza mubyeyi mwiza uhawe ikaze nacyo mfite nakwitura nkugabiye urema Bosco ati mubyeyi mwiza bifuza kugushimira mu ruhame rw'imfura umubyeyi n'abatereka mbanze mbifuriza umunsi mwiza mwakoze cyane mubyeyi ati reka mpagarare muri uyu mwanya mwiza maze umukwe amushimire Bosco nyemerera icyo giseke cya nyoko bukwe washyizemo impano imukwiriye umubyeyi yakira ariko mureba abagabo bafata amafoto utwemerere muri abagabo bafata amafoto uyu mubyeyi mu mukomera amashyinyira bukwe ya Bosco ufata ifoto ni urwibutso rw'ibirori byiza ababyeyi ba Vanessa mwakoze cyane Imana ibahe umugisha mutwemerere noneho muri uyu mwanya mwisubirire mu cyicaro cyiza mukomeze munogerwe n'ibirori by'abana kandi mwizihirwe mu gitaramo cyiza nagira ngo nsaba ababyeyi ba Bosco sebukwe na nyirabukwe ba Vanessa umukazana arifuza kubashimira imfura zitaramiye ashimangira ko muri ingenzi anabashyikiriza impano y'abateguriye mu gitaramo cyiza mutwemerere ababyeyi beza gera abana maze mubifuriza umunsi mwiza mubasuhuze mubifuriza umunsi mwiza kandi abone ishema kuri mwe Vanessa ati data bukwe n'amabukwe muri ababyeyi nkunda cyane muri ababyeyi inungutse kandi mu mbere umugisha niyo mpamvu mbashimira imfura zitaramiye ati data bukwe nyemerera nasanze uri umutunzi negera indangu zihabwa abatunzi ati kandi natojwe umuco ntabwo nakubakwa gukora mu ruhanga rwawe kirazira reka imfura na se barangana Bosco kwambike iyo ngofero nziza iyo nkoni yayisize urukamiro kugira ngo ayigushyikirize mubyeyi mwiza ati nanone negera urubohero igiseke gitaka amabara nk'umuraza n'andi kugira ngo nshyiremo impano ikwiriye mabukwe mukomera amashyi Vanessa mu gitaramo cyiza ati ati noneho dufata ifoto nyirabukwe wa Vanessa ndetse na sebukwe barambwiye bati nyamuneka reka dushimire umukazana wacu namwe mu mukomera amashyi murakoze cyane niba ifoto mwamaze kuyifata nagira ngo noneho muri uyu mwanya inesa seruke hari indi mpano afite yo gushimira ababyeyi iyo mpano muyiserukane maze ntumire papa araza kuba hafi inesa ibuze seruka seruka bagushimire inesa Ines twemere seruke Bosco na Vanessa baragushimiraho imfura zitaramiye Ines muri uyu mwanya ahagazemo Vanessa arambwiye ati nyamuneka rangurura ijwi ubwiriza imfura ko Ines muri uyu mwanya ahagarariye mama mu gitaramo nk'iki ndamushimiraho imfura zitaramiye ati kandi ni umugisha kuri njye ayo mashyi yanyagwire mu gitaramo
maze mushimire umubyeyi icyo ni igiseke kirimo impano nziza nagira ngo noneho muri uyu mwanya Vanessa twakiriye Bosco muri iki gitaramo tumuhamata aradushimira aratubwira ati nyamuneka murakagira amata ndabashimira kurushaho ari uko nsangira nuwo nashimye tumwereka icyicaro tukabona yicaye intebe tukazikemanga tuza gusanga ari nzima arambwira ati nyamuneka ndaza kwicara wese ari uko mbonye nashimye mufata ikiganza umwereke urwakiriro rw'umuryango ubonereho umwanya wo kumuzimanira za mpano zindi turaza kuzitanga mu buryo bw'umwihariko mutambuke neza bari batorewe wa murimo wo kwakira kuri ariya meza museruke kugira ngo dufatanye na Vanessa yakire Bosco muri iki gitaramo cyiza muze Mwe muretse gushyika mwigire juru Vanessa unyemerere urwo rurabo urushyitse muzindi ubundi ubona umwanya wo kwakira Bosco muri iki gitaramo ubwuza kuba wakira Bosco nagira ngo nsabe abatahira mube hafi waje azirongoye ndetse n'uwazakiriye uvikure maze kugira ngo Vanessa abonereho umwanya wo kwakira Bosco Egera Vanessa izimano Bosco akunda ndabizi neza ko Vanessa arizi cyane kurusha buri umwe wese Vanessa akira maze ushyikirize Bosco umubwire ngo akira mugabo mwiza akubwire ngo akirirwa mugore nkunda nyemerera muri uyu mwanya mwiza noneho uwo mwaraberereke Vane ugira ikiganza cyiza cy'iburyo gikoze ku bitugu bya Bosco ngira icyo nkubwira ibyo bitugu ntabwo byahetse igifuka cy'amakara wenda bya byarahetse imitavu nyemerera umusomyo yumva cyangwa cy'urukundo wamuhitiyemo niba bishima baragukomera amashyi maze nawe uze kumwongera ntacyo biza gutwara ongera umugabo ubugira gatatu bagukomera amashyi mu gitaramo cyiza Bosco nyemerera twabanye mu itorero hari imbyino twakundaga ngo wanyoye inka ntayoberana umubwirwa n'imbavu ndende yiyegereza urwo rubavu mama ngaho umusomyi yumva icyanga cy'urukundo wamuhitiyemo maze abataramye ko mudashima Bosco ni umunezero wabaheranye mwongere bagushimire kurushaho ayo mashyi noneho yikuba ubugira kabiri urakoze cyane muhuza ibyo birahure mwifuriza abataramye bose kunogerwa muti ku buzima bwacu Bosco muhuza ibyo birahure muti ku buzima bwacu mwereke imfura namwe mubashimire ngaho muca kabugi musoma urwo rukundo maze bashiki banjye mwegere pare na marene muwamenyere irebanogera amasezerano yo uyu mwanya ni ukubyina uko Imana yatanga yakomejwe n'amaraso yumwami wacu Yesu mutambuke isi we isi dutega amaboko tubyine aha nijuru rikabaho ehe uwise namwe mubaha amashyi rwose azabona ayo ma mutambuke rwose isi we isi nibizabaho iki ni igitaramo Dukora, dukora, naburamo
maso yawe wewe bari nye nyeri wize amase zera noye isini wizamo yehe nijuru rikabaho Ayoma, ego e isi we isi ni zabaho ni juru. Nabandi bifuza gufatanya na Joshua muze dutaramane. Uwize azabona ayoma. Utambuke utambuke. Uri Imana itabasha kubesha. Uri Imana isohoza amasezerano. Uri mani tabasha kubeshe uri mani soza masezerano ye uri mani tabasha kubeshe uri mani soza masezerano uri mani tabasha kubeshe ye uri mani soza yes ari hehe we ari mumutima yes ari hehe we yego ari mumutima yes ari hehe we ari mumutima uwo mwami ni mwiza yitwa igitanga yego Yes, I have a way. Amatunda yararyohe Nimundeheke mu kinyira kadi Iye amatunda yararyohe Nzagusingiza Yehe nzakubyinira Kuko kukwibyungore Ga Yesu ni bitangaza Nzagusingiza Amas, wanje Yesu, wanini ubuzima, yeza gusikanda timana data, leka mvuge ibigwi byawe, kandi nshimire ingabire y'uwahanganye, yegeye muntu usumba ibyo ya Enye uri mwe ishusho ryayo Munosumba ibyo ya Enye uri mwe ishusho ryayo Ngibi bintu ni Yesu wabikoze we turanezerewe Ibi bintu ni byiza Ngibi bintu ni byiza Ibi bintu ni byiza Ngibi bintu ni byiza Ibi bintu ni byiza Ngibi bintu Itumuvugereze mundo Yesu niwe mwamare ku ngoma Itumuvugereze mundo Yesu niwe mwamare ku ngoma Nitumukomere mu mashiwe Yesu niwe mwamare ku ngoma Tuzikumbira muri Sigumbira muri we
ihora ihora inyagaza come on yesu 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 nakuimbaza Yeah, to say, come here, I'm moody,